Reka mbasuze kandi bahereze ikaze kuri mwe muduhema kubana natwe gatanu kandi kubigano dukomeza kugenda tubahereza umunsi ku munsi nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa inama y'abaminisitiri yateranye yize ku bibazo bikomeza kugenda bigaragazwa mu gihugu cy'u Rwanda. Nuza kuba wareba mu Rwanda rakomeza kugenda hagaragara ibibazo bigiye bitandukanye bikomeza kugenda byibanda ku mibereho myiza y'abaturage. Ubona ko hamaze kuba hagaragaramo agatotsi ndetse kandi n'abayobozi barakomeza kugenda bagaragaza ubunebwe cyangwa se kuba bananirwa cyane kubikomeza kugenda byumvikana mu mujyi wa Kigali ho byabaye urundi kubikomeza kugenda bivugwa rafugwamo insengero, hakavugwamo abaranduye ibishyimbo b'abayobozi, hakavugwamo n'uwafunzwe bita disclaimer. Byose ndagira ngo tubirebe hamwe kubikomeza kugenda bitangazwa ku byakomeje kugenda bitangazwa. Ariko kandi disclaimer we akaba yagize kuba yarubatse amashuri ahatari ngombwa. Byose ndagira ngo tubirebe hamwe kubikomeza kugenda bigaragazwa kuri aka kanya. Ariko kandi musukuri ukabona ko mu Rwanda harimo akajagari mu buyobozi, ubona ko byanga byakunda u Rwanda rutice rubashe kuba rwareba mu byukuri ibibazo bikomeza kugenda bigaragazwa mu gihugu cy'u Rwanda. Ese bimeze gute ko harakomeza kugenda hagaragara akajagari? Donc urakomeza kugenda wumva amakuru atangazwa ku buyobozi, urabona ko ari amakuru atari meza kugeza kuri aka kanya. Reka turebere hamwe ariko kandi tugiye kuba twareba mu byiki kiri guteza akajagari mu miyoborere y'igihugu cy'u Rwanda, kuko nuza kuba wareba arakomeza kugenda hagaragazwamo ibibazo byinshi cyane. Biraza kuba byagaragara ko bamwe mu bayobozi bari kwikunda cyane, ariko kandi bagakomeza kugenda bafata imyanzuro n'ibyemezo ariko kandi batabashe kuba babitekerezaho kabiri. Niko nza kuba nabyita nkuko byakomeje kugenda bigaragazwa. Yego koko isuku ni ngombwa nkuko bigombwa, ariko kandi isuku idafite ibikorwa ntacyo ibimaze. Ibi ngibi igitumye mivuga biraza kuba byavugwa ko hano mu mujyi wa Kigali byumvikanye ko hari agace karanduwemo ibishyimbo by'umuturage bivugwa ko arasigaye ukwezi kumwe akaba yasarura imyaka ye y'ibishyimbo, ariko kandi biza kuba byakumvikana ko umuyobozi yaje akayita arandura ibishyimbo. Ibi kandi biraza kuba byatuma wa muturage warandura ibishyimbo araza kwigumura avuga ko ubuyobozi butari bwiza, kubera ko mu by'ukuri bwa buyobozi bwakomeje kugenda bugaragaza reaction zitari nziza. Ariko kandi ndagira ngo tubirebe hamwe ku byakomeje kugira bitangazwa. Tugiye kwa twakwibanda ku rusengero cyangwa se ku nsengero bikomeza kugenda bivuga ko ADP nayo yamaze kuba yahaguruka ivuga ko ishaka kuba yafungurirwa insengero ikongera kuba yasenga. Byose ndagira ngo tubirebe hamwe n'andi makuru abakomeje kugenda atangazwa. Reka nguhereze ikaze. Nibyo koko ubuzima bwawe bwamaze kujya mu kangaratete bitewe nuko warozwe indwara z'amarozi zidakira, ugerageza kwivuza biranga burundu. Nta muganga n'umwe utigeze ushakiraho umuti ushaka gukira izi ndwara z'ibirozi warozwe bidakira, ariko byaranze burundu. Ngiye kukurangira umuganga umwe usigaye ku isi wizewe uvura izi ndwara z'amarozi akazitsemba burundu ku buzima bwawe. Uyu muganga avura indwara zananiranye ku marozi zidakira, bamwita Dr Pembe, akorera ku ijwi muri Kongo. Aho waba uri hose nkwibutsa ko umuti yawukugezaho. Ushaka gukira izi ndwara z'amarozi warozwe ariko zikaba zaranze gukira, tugane kuri +24 38 Dr Pembe, umwami w'abaganga. Ngo ibyakomeje kugira bitangazwa byo n'ibyinshi by'umwihariko mu mujyi wa Kigali ho harakomeza kugenda havugwa amakuru agiye atandukanye. Gusa tugiye kwiba twakwibanda ku nsengero za ADP, dore ko ari nazo zakomeje kugenda zigaragaza mu by'ukuri ibibazo bigiye bitandukanye. Abakristo bakagira uti mugomba kuba mwadufungurira insengero tukaba twakongera kwa twakwisengera, kubera ko urakomeza kugenda ubona ko ngo dukomeza kugenda dukora ibyaha bitewe nuko insengero zacu zirakomeza kugenda zifungwa. Ariko kandi turashaka kuba mwakumura insengero. Ibibazo byongeye kuba byavuka kuri guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda bitewe nuko harakomeza kugenda hagaragazwa ko abakristo barakomeza kugenda bavuga ko byanga byakunda hagomba kuba hafungurwa insengero zabo bagatangira kuba basenga. Ni ikibazo gikomeye cyane hagati ya leta n'abaturage bitewe nuko barakomeza kugenda bavuga ko insengero zafunzwe zigomba kuba zafungurwa. Turaza kuba twabiganiraho byimbitse ku nsengero ho harakomeza kugenda havugwa amakuru atari meza, ndetse kandi n'aba ADP abapasiteri bagiye batandukanye barakomeza kugenda bagaragaza ko bagomba kuba bakomorirwa insengero zabo. Ndaza kuba nakibanda kuri uyu muyobozi mu by'ukuri waje kuba wakwifata akarandura ibishyimbo by'umuturage bisigaje ukwezi kumwe ngo bisarurwe. Biraza kuba byakumvikana ko umuturage yaje kuba yagaragaza reaction zitari nziza kuyoboza, avuga uti ni gute mu ndandura ibishyimbo hasigaye ukwezi kumwe ngo mu by'ukuri bise kuba byakira. Ariko ndaza gukomura uryo nkome n'ingasire, kubera ko mu by'ukuri abaturage nabo barakomeza kugenda bagaragaza nkuko bari intumva, kuko uraza kuba wabona ko mu by'ukuri abaturage byanga byakunda harimo abaturage bisa nk'abavuniye ibiti mu matwi, kubera ko nuza kuba wareba ubuyobozi buri munsi buravuga uti nimureke gutera ibishyimbo ahantu mu by'ukuri hadaterwa imyaka, mubireke. Ugasanga abaturage bo baraza kuba babikora muri rwa rwego kuba bakirengera. Leta yabirandura
kuzura hakaza kuba havuka ikibazo ugasanga bingiye mu byukuri biraza kuba byagaragaza ubuyobozi nabi ndetse kandi buze kwa byukuri byakumvikana ko abaturage ngo barenganye byose ndagira ngo tubiganireho ndaza kurangiza iki kiganiro nihanangiriza abaturage ariko kandi hari n'abayobozi mu byukuri nabo ndibuze kuba naganiraho nkuko bikomeza kugenda bigaragazwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avuga uti kubera iki abayobozi mudakora inshingano nkuko bigombwa urasanga hari abayobozi mu byukuri ubona ko batowe ariko ukabona nubwo batowe mu byukuri ubona ntabwo byari bikwiye ariko rero ibi byose ndagira ngo tubiganireho nkuko bikomeza kugenda bigaragazwa na His Excellency Paul Kagame buri munsi urabwira abayobozi uti nimureke kurya ruswa nimukorere n'abaturage banyu ugasanga aracyarimo ikibazo gikomeye cyane nyuma y'aya makuru ndaza kuba nakubwira amakuru y'uwitwa Disclaimer wamaze kuba watabwa muri yombi bivuga ko yasize kuba ngo yaragiye kuba mu byukuri yakubaka amashuri ariko kandi akubaka amashuri ahantu hadakwiye kuba hakubakwa icyubakwa cy'amashuri cyangwa se mu byukuri n'izindi nyubako zigiye zitandukanye uwitwa Disclaimer aravuga uti ndi cyamamare ndabikora mu byukuri ngo nta muntu uza kuba wambuza ubu ngubu tuvugana witwa Disclaimer akaba amaze gutabwa muri yombi azira kutumva nicyo kintu nakomeje kugira mvuga uti hari abaturage bavuniye ibiti mu matwi barangije banashyiramo amakari si ukuvunira ibiti mu matwi gusa bashyizemo n'amakari kuko nuza kuba wareba uwitwa Disclaimer aragiye yubatse inyubako ahantu leta yabujije ikavuga uti nabwo ahantu agomba kuba hakubakwa icyubakwa na kimwe mu byukuri ahantu ni mu manegeka kubera ko leta y'u Rwanda burya ntabwo ibishaka ko ubuyobozi bwayo cyangwa se mu byukuri n'abaturage bayo iyobora haza kuba hagaragara ikintu cyatuma abaturage bahutazwa n'inkubi z'imiyaga cyangwa se n'ibindi bintu byose bishobora kuba byaterwa n'isuri uwitwa Disclaimer rero aravuga uti nge ndazwi ndi umunyamakuru uzwi mu gihugu cy'u Rwanda reka mpite nubaka icyubakwa cy'amashuri nibaza ko babona ari amashuri baraza kuba bandika leta y'u Rwanda iyo bigeze ku itegeko ikurikiza itegeko yashyizeho ntabwo mu byukuri baza kuba bakicyura icyo kuko burya no gukoresha icyuri cyo ukagikoresha nabi leta y'u Rwanda ibigaragaza mu itegeko nshinga ryayo ko mu byukuri biza kuba byahanirwa n'akarongo kaberamye A55 birakomeza kugenda bigaragazwa ko mu byukuri muri Kigali ho byakomeje kugenda bivuga uti umuturage aragira uti ibishyimbo byanjye barabiranduye hasigaye ukwezi kumwe ngo mbisarure ugasanga amakuru nyine akomeza kugenda atangazwa n'inkayo birakomeza kugenda byumvikana ko byanga byakunda harimo ikibazo ubuyobozi bw'u Rwanda bugomba kuba bwakicara bukareba ikibazo gikomeza kugenda kigaragara kuko n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda muri speech akomeza kugenda kuvuga buri munsi aravuga uti bayobozi ni mufatanye n'inzego muyobora mu byukuri muze kuba mwayobora igihugu cyanyu bitari ibyo muraza kuba mwakirukanwa biraza kuba byanjyana mu karere aka Kayonza irutse kuba hagaragara abaturage baryaga ibitangatanga byera ku rugo bitewe n'izuba ryatse rikaba umurengera mu byukuri bikumvikana ko ibyari kurengera abaturage abayobozi barabifashe barabyirira noneho rya zuba rikimara kuba ryakaka babayobozi baza kuba bafata bya biryo byari guhabwa abaturage barangije barabyijarira barabyirira ayo ngayo n'amakuru abakomeza kugenda fu Rwanda agira ngo mu byukuri twibande ku rusengero cyangwa se ku nsengero za ADPR hakomeje kugenda hagaragazwa ikibazo bakavuga uti mudufungurire insengero zacu dutangire kuba twasenga nabyo ni ikibazo gikomeye cyane ariko byanga byakunda amakuru hari avugwa neza ko byanga byakunda insengero zimwe na zimwe zishobora kuba zatangira kuba zakomorerwa abakristo bagatangira kuba basenga kubikomeza kugenda bigaragazwa n'amakuru rero abakomeje kugenda atangazwa ariko kandi aya makuru yo ni menshi nabuze naho nyahera ibintu mu byukuri byadogera urabona ko wana sinzi kabisa ikibazo gikomeza kugenda kigaragara byanga byakunda hari ikibazo gihari kuri aka kanya nkuko rero bikomeza kugira bigaragazwa ADPR yakomeje kugenda isaba ubuyobozi bw'u Rwanda bavuga uti nyaboneka mwakomeje kugira mudufungira insengero ariko kandi mukavuga ko icyo mutuziza ari uko tudafite ibisabwa cyangwa se tutujuje ibisabwa ku nsengero zacu nyaboneka ko mwatubwiye ko twubaka kandagira ukarabe tukazubaka mukatubwira ko dusiga amarangi tukayasiga mukatubwira ko dushyiramo intebe zegamirwa tukazishyiramo n'ukubera iki murimo kudufungira insengero leta y'u Rwanda ikavuga uti turafungura insengero mukazikoresha mu bucuruzi cyangwa se ku nyungu zanyu bwite muza kuba mwakama cyangwa se mukaba mwafata n'udufaranga tw'abaturage tuyoboye mugashaka kwa muzukuri mwatwigwizaho ni ikibazo gikomeye cyane kuri aka kanya kubikomeza kugenda bigaragazwa ariko ndagira ngo murumva nyine harimo amatika akomeye cyane namwe murumva n'ukuntu amakuru abavugwa murumva ko harimo utuntu tw'amatiku dukomeza kugenda tugaragazwa byanga byakunda leta igomba kuba yakicaza abaturage ndetse n'abayobozi hakongera kuba habamo speech cyangwa se ikiganiro kigomba kuba cyaganizwa bamwe mu baturage bitari ibyo harakomeza kugenda hagaragara ibibazo n'imbogamizi nyinshi.